byanasimbikira kabisa. Aho nahereye mbibeshye ndabona uyu munsi ari uwa nyuma noneho birancamo kabiri tu. Turamwica kabisa. Kabisa turamwica. Chicken ntabwo bavuga ngo umuntu w'uburara kandi kumugurara. Mwabonye kino gitoki kiri hariya. Bigiye kukiba. Wowe nawe mujye hariya murebe umuhungu wa Nyiraruvugo ataza kuza. Nawe mujye hariya murebe atagira undi muntu uzi. Mwihute se vuba nyine. Gifatiraho mwirabo basanga ye wallahi mana rebera imbwa n'ibisambo kora ibitangaza mana kiriya gitoki kino ubona nta mahoro mfite nyitsindira bari abana naho ubundi baza kunshamo kabiri kandi nawe urabibona mana. no Ndikumva cyangwa n'amatwi yanjye yapfuye igisambo kandi kuko bamaze iminsi batwara nzamanuke gake hari igihe nakibonesha kanze nkivizirira aha hafi kanze ndakizana kereka n'ikiba atari cyo. Kiriya gitoki cyanjye mbonye yari agiye gutwara ubwo ni ukuvuga ko ndi kwivugisha yanjye. Igitoki rwanjye barabimaze. Mureka tuze kwiba ahangaha. Ariko urabizi rutema yose n'ibindi. Iki gisambo ntabwo nagikorera raporo nona kuko nje nshinzwe umutekano inaha hano muri Gatoto butuvugana bamaze iminsi batwiba none rero sinzi ukuntu nciyangaha ndareba numva induru sanga rero ni igisambo nari maze nzogera n'inzara nanjye mubabarira iki koroneri tumereye ahubwo sinzi impamvu abanyerondo batari hano hafi mubabarira iki kanze iminsi baburara kandi nta kintu ndi rwose ntigiye ngo ndeye ko batongera kubara bari bagiye kumfana murabona muri corona byarafite. Reka tukujyane ku kasho iby'abantu tuzayeba rejo ubundi no kwambara ingofero beremewe wafasha. Oya reka umva ubundi wowe urazwi aho uturuka umva rero rutema yeze urabona ninjye ushinzwe umutekano hano muri Gatoto. Ubwo rero ntago mfite ubushobozi bwo kugikorera raporo none ku murenge baradusabye ko tugomba kubashira ibisambo by'ibyo. Okay. Twagiye ku murenge.